Ni Flash TV kiganiro ni Good Morning Rwanda tugeze muri ka kanya ka topic cyangwa se umwanya w'isanganyamatsiko uyu munsi murabimenyereye ko buri wa gatanu tugira n'umutumirwa muri iyi minsi dusigaye twerekeza amaso kuri Twitter tukareba umwe mu bayikoresha akaza tukaje tukungurana ibitekerezo bitandukanye ahangaha rero ubu ngubu tugiye gukora kuri topic igira iti ese koko zimwe mu mvugo zigenda zaduka zangiza ejo hazaza h'urubyiruko ni kenshi twumva ngo hari imvugo yadutse igenda unurubyiruko nyine rukagenda rukoresha cyane cyane imvugo ziturutse wenda nko mu byamamare ugasanga bamwe baravuze bati imvugo irangiza ejo hazaza h'urubyiruko iratuma urubyiruko ruyitwaza ntirugire ikintu rukora kugira ngo rutere imbere ibyo byose rero nibyo tugiye kurebera hamwe turebe se koko izi mvugo zabazangiza ejo hazaza h'urubyiruko ese koko ni ukuri izo mvugo ni nk'izihe niba ari ukuri hakwiye gukorwa iki kugira ngo nitugendere kuri izo mvugo ahubwo tubashe kwiteza imbere reka twakire umutumirwa wacu waramutse neza waramutse amakuru yawe amakuru ni meza kubatakuzi tangira twibwira natubwire nko kuri Twitter ku mihanda ya Twitter nk'izina ukoresha ndetse n'amazina yawe bwite murakoze cyane nitwa Ari Cyuzuzo nkaba ndi umwe mu rubyiruko rukoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri Twitter abakoresha Twitter banze ku izina rya sanitizer. Sanitizer ko cyise sanitizer wadukanye na corona? Oya ntago nadukanye na corona ahubwo ako kazina kaje nyuma nabitekerejeho nsanga nkigera hariya ku mihanda aho twita ku mihanda yego ako kazina kaje numva nshaka kugaragaza ibitekerezo ngira ngo nge namwe twese tuzi icyo sanitizer ikora nagira ngo ntange ibitekerezo bihindura mbese bisukura imyumvire ya bamwe mu bantu bisukura mbese ni gutyo ako kazina ka sanitizer kaje yego mbere wenda sanitizer abantu benshi tutabeshyanye abantu benshi bayimenye kubera corona sibyo mbere niko witwaga cyangwa wabihinduye nyine kuko wari umaze kubona akazi sanitizer ikora ni ukuvuga ngo njyewe nageze hariya ku mihanda mu mpera za 2019 noneho ako kazina kaje nyuma ho gatoya nko mu kwa gatatu kwa 2020 icyo gihe twese nibwo twamenye akamaro k'iyo sanitizer niko nuko ngo kwa kazina kaje ubwo abantu babimenye ko wakiyise kugira ngo usukure ibitekerezo cyane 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 nta bandi bantu bajya bakubaza impamvu wakiyise barahari bambaza se sanitizer byaje gute nkababwira uko byaje nuko bimeze kandi n'abankurikira cyane barabizi nkunda kugira ibitekerezo cyane bifasha abantu mu guhindura ibintu bimwe by'imyumvire n'ibindi mbese ni gutyo ni nk'urugero ibyo bitekerezo wavuga uti nge nigeze ntangiza ikiganiro runaka kuri Twitter ariko cyari kigamije guhindura ibitekerezo ni nk'ibihe ukabibona nawe akenshi na kenshi tugira nk'urubyiruko tugira ibitekerezo byinshi ibintu by'ibigare ibintu by'imyumvire idasanzwe akenshi na kenshi rero nibyo bitekerezo umuntu ashyiramo ukavuga ngo nkavuga nti urugero wenda turi urubyiruko tugomba gukora gutya na gutya tugakorana gutya na gutya kuko tukabasha kwiteza imbere cyangwa guhindura imyumvire yacu mbese hari abantu benshi baba bafite amakuru atari yo bafite imyumvire idakwiye tuba tugomba guhindura tugahindura imyumvire urakoze cyane amahitamo yawe kugira ngo uvuge uti njyewe runaka ngiye kwitira izina ngamije kugira icyo mpindura muri sosiyete nyarwanda byaje bite byari bikomotse ku iyo mpamvu ni ukuvuga ngo urubyiruko cyane cyane rwo muri iyi minsi iyi generasiyo turimo akenshi na kenshi hari abantu dufite imyumvire itari myiza noneho n'iri terambere ryaje ikoranabuhanga bigasanga hari abantu benshi tuyobagurika tukayobagurika nuko nguko byagiye biza nkavuga hakwiye kuboneka abantu bamwe
na bamwe bagerageza gufasha abandi bakagaruka mu murongo muzima urugamba rero ruratangiye ari nabyo ndi kugira ngo nibyo watangiye urugamba ariko se urabona atarakadomo bro ufite imbaraga zishobora guhindura abantu banyuze kuri iyo ntuza yawe cyangwa ukeneye izindi mbaraga zikunganira muri ibi bintu ni ukuvuga ngo burya urugendo rurerure rwa kilometri 10 ruhera ku ntambwe ya mbere ni ukuvuga ngo niba njye ntangiye nkagerageza guhindura bake undi uzabona ari byo azanshyigikira n'undi twese dufatana ariko ni umwana cyangwa uri umusaza nicyo kintu nari ngiye kuvuga abantu wenda bashobora kuba bakubona yaba kuri iriya mihanda ndetse n'abakubonye bwa mbere kuri televiziyo sanitizer ni muntu ki cyangwa ari cyuzuzo ni muntu ki yize amashuri angahe akora iki niba atari ibanga kuko wemerewe no kubigira ibanga nta kibazo ariko ntago ari ibanga sanitizer cyangwa ari cyuzuzo ni urubyiruko aracyari umusore mutoya ariko ufite inzozi zo kugera kure akora iki yize iki ufite amashuri angahe amashuri narangije secondaire kaminuza ndateganya kuyikomeza iyi covid yavanze ibintu byinshi yatumye si wewe wenyine muvandi ni ukuvuga ngo noneho sanitizer ni umwubatsi sinzi niba abantu babyumva sanitizer ni umwubatsi nabibonye nagendeba nkabona intuza amabavu kuza ukubaza kuza kumubaza nabibonaga sanitizer ni umwubatsi courage vraiment cyane ibintu ni byiza noneho reka twinjire muri topic urumwe mu rubyiruko akenshi ndatekereza ko ugenda ubona imvugo zigenda zaduka zadurwa wenda na bamwe mu byamamare bisanzwe bizwi sibyo cyangwa se na bamwe mu rubyiruko bagenda bazadura ariko imvugo cyane zikunda gufata ni izazanywe n'ibyamamare ese izi mvugo zigenda zaduka nawe ubona zigira uruhare mu kwangiza ejo hazaza h'urubyiruko ubibona ute izo mvugo ni nk'izihe twaje turebere urugero kuri izo mvugo si rimwe si kabiri ubu uyu munsi mbona ko ari n'ikibazo ababyeyi ubu ngubu bari guhangana nacyo kuko hari nk'imvugo zigenda zivuka zirimo ngo nta myaka ijana ushatse wakwirira cyangwa ukagira ute ikindi ngo nta gikwe mwari muzi ko ziriya mvugo za nta gikwe benshi mu rubyiruko bamaze gutakaza icyizere ko washaka utashaka n'ubundi nta gikwe nta gikwe ikindi buretse izindi mvugo zagiye zivuka harimo iriya ngo Kigali wishaya ukumva ko udakeneye kugira umugabo umwe udakeneye kugira umugore umwe izo mvugo zigenda zivuka uyu munsi nk'urubyiruko mwebwe mubona zaba ziri kwangiza ejo hazaza h'urubyiruko tifu tugwereho tubwire n'izo zimwe mu mvugo ubona wenda ziharaba urubyiruko rugenda rukoresha akavuga ati wenda iyi ngiyi nkurikije uko mbibona n'abagenzi banjye bishobora kugira ikibazo cyane izi mvugo zigenda zaduka cyane zikunda kwaduka zaduwe n'urubyiruko akenshi na kenshi ziyobya urwo rubyiruko cyane cyane rero bijya izi mvugo zijya kwaduka hari imvugo yamamaye cyane yaje mbere ivuga ngo n'indege irashya umuntu akumva ko arafata ibye abisesagura uko ashaka abipfusha ubusa ibintu byagakwiye kuzamugirira akamaro mu minsi iri imbere urabona isi tugezemo akabifata uko yishakiye ngo n'indege irashya none izi mvugo zimaze gufata intera izo mvugo nk'izo bronze yavugaga za nta gikwe nta myaka ijana bimaze gukenesha urubyiruko cyane gute ni ukuvuga ngo urubyiruko baragendera mu kigare bakagenda bawe ba hafi buryo umuntu aba afite inshuti aho akomoka yego nk'inshuti urumva nk'inshuti na uru Rwanda turimo ukumva abantu barasuvuze ngo indege irashya wumva bigira izihe ingaruka mbi ku mitekerereze kuri ejo hazaza ha bamwe mu rubyiruko cyane urubyiruko iyo akoresheje imvugo ngo n'indege irashya byumvikane ko ari gupfusha ubusa ibyagakwiye kuzamugirira akamaro
akabipfusha ubusa uko yishakiye akabikoresha nta kintu yitayeho ngo ni indege irashya ibyo bintu bikamubizamugiraho ingaruka nyuma icyo yakagombaga kuzakoresha ibyo binatunze ahereye kuri utwo duke twihangana kwizigamira ahubwo akabisesagura avuga ngo n'indege irashya n'ubundi nta gikwe nta myaka ijana ibyo ni ibintu cyane bikora ku nta gikwe bishobora kuba biri gutuma benshi mu rubyiruko gushaka babigendera kure cyane bakabigendera kure ariko nanone urumva cyane cyane iyo umuntu ategura nk'ubukwe cyangwa yumva ko azashinga umuryango abagomba kuzigama akavuga ngo njyewe ni njye umuryango wenda uzagushingiyeho nzashinga umuryango wanjye ugomba kugira ibintu bimwe na bimwe ntunganye mu buzima yavuga iyo mvugo rero ngo nta gikwe ubwo akumva ko agomba kwibera nta myaka ijana twabonye utunywere turangira ijoro akumva ko agomba kwiberaho nk'umuntu uzapfejo cyangwa nta kindi kintu yitayeho abadukurikiye muraza kuduhereza ibitekerezo bitandukanye aho muca ku mbuga nkoranyambaga zacu ni 0725 2025 aho ni kuri WhatsApp kuri babandi bashaka kutwohereza ubutumwa bugufi badukurikiye kuri Twitter mujye kuri account yanjye ni Giselle Dossi cyangwa Dossi Giselle murebe hariho tweet ubundi noneho mugende muduhereza ibitekerezo bitandukanye mugende mutubwire se koko izi mvugo zigenda zaduka zishobora kwangiza ejo hazaza h'urubyiruko iki kibazo kimaze iminsi kinibazwa n'abagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda hari inkuru Tito Dusabire aherutse kudukurikiranira nabo bagaragaza ko izi mvugo zishobora gutuma urubyiruko rutizigamira nimwareka twumva iyo nkuru ubundi noneho tukagaruka tukumva ibitekerezo byawe uko bagiye babitanga mugihe n'abandi baraba bisuganya batanga ibitekerezo bitandukanye tukareba kuko ibi bintu niba byageze mu nteko ishinga amategeko urumva byafashe indi ntera ari ndetse na bronze mureke dufate akanya gato dukurikirane iyi nkuru uko babyibazaga ubundi turagaruka tukomeza gusangira ibitekerezo bitandukanye mbirutse no kumvumbije gukora rwose ruvuga ngo ngorekareka ngo amafaranga n'ukuyarya ngo nta myaka ijana senateri niyo mugabo Spirie na mugenzi we Leticia nyina wa mwiza barahera ku myitwarire ya rumwe mu rubyiruko rwaya ibyo rwakoreye rwitwaje icyizere gike rufite cyo kuramba byumvikanira mu mvugo igezweho yo kutazageza ku myaka ijana mu kugaragaza ko ari ikibazo gihangayikishije kuba urubyiruko rudakozwa ibyo kwizigamira by'igihe kirekire nyamara ari cyo cyiciro kirimo abanyarwanda benshi mperutse no kumva urubyiruko rwose ruvuga ngo ngorekareka ngo amafaranga n'ukuyarya ngo nta myaka ijana ibyo byose rero ni bimwe bigomba kuba mu muco muri ya mvugo y'ubu ngo nta myaka ijana tuzi ko dufite urubyiruko rugize umubare munini w'abaturage icyizere n'impungenge gihari iyo tuganira nabo barakubwira bate se niki kimbwira ko nzanagera ku myaka 55 ku rundi ruhande ariko hari abakiri bato bavuga ko kwizigamira by'igihe kirekire bumva akamaro kabyo ariko bakazitirwa n'imiterere y'imirimo muri iki gihe bamwe bavuga ko yabuze n'abayifite bakavuga ko icyo bayikuramo kiba kidahuye n'ikiguzi cy'ubuzima bwa none bukomeje guhenda byashoboka nyine wenda inzitizi ni uko zigenda z'ibibazo byo kubona akazi kuko umuntu wese aba yifuza kwizigamira nk'ubu mvuye kwishyura amafaranga yo kwa munani niho barayanye ubwo nambwiye ngo wakwizigama uyakuye he niba ukora kampani kamara hafi ukwezi kose igafata abiri itaguhembye ntabwo bishoboka bitewe ko hari igihe umuntu akora rimwe kamara iminsi itatu yicaye ubundi icyo wakazigamye uwo munsi ukiri ejo ntabwo byoroshye urabona udufaranga tuba dukorera tuba ari dukeya nawe urabona imihahire y'i Kigali uburyo iba bimeze amazu tuba tugenda tubamo perezida w'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda umutwe wa sena Dr. Auguste Iyamuremye nawe asanga hakwiye kubaho amavugurura mu nyungu zigenerwa abatanze imisanzu yo kwizigamira kugira ngo abakiri bato barusheho kubona akamaro kabyo arabisobanura yifashishije urugero umuntu wari minisitiri muri 2003 kuri geneje ubundi ariko kuri benshi yenda n'icyenda yahembwaga amafaranga yajyanaga imuhira yari 62,000 niba yari yarakoreye leta imyaka irenze igeze kuri 25 ni ukuvuga ko pansiyo abona yabonye iba yarahagaze icyo gihe yari ihagaze buri kimwe cya kabiri cy'umushahara yabonaga 62,000 hagati aho muzi ko bongeje 10%
buyenda yabageze mu 1945. Urwo rugero rutari rwiza cyane rwatuma n'abakiri bato batitabira kubera ko batabona neza inyungu bazabibonamo. Minisiteri y'imari n'igenamigambi nayo yemera ko urubyiruko ari icyiciro kuri ubu kigoye kumvishwa akamaro ko kwizigamira by'igihe kirekire kubera imyaka yabo. Gusa minisitiri muri iyo minisiteri Dr. Uzien Ndagijimana avuga ko urubyiruko rukeneye umwihariko mu kurukangurira kwizigamira by'igihe kirekire. Basanga bagoranye ubwo yabigaragaje barabona bakiri bato ati iyo myaka ni myinshi cyane nzagera kuri 55 byari barishakira ibyo bagera byihuse byahakanye kuko nanone byongeye kugarukwaho ni icyiciro kigari cyane rero gikwiye gukomeza guhabwa umwihariko. Imibare itangwa n'inzego zifite mu nshingano ibyo kwizigamira zivuga ko mu mwaka wa 2020 abanyarwanda bazigamiraga izabukuru bari ku ijanisha ry'umunani n'ibice bibiri ku ijana, mu gihe intego ari uko nibura mu mwaka w'ibihumbi 2035 abanyarwanda bazaba bazigamira izabukuru bazaba bari ku gipimo cya 30 ku ijana. Tito Dusabirema, Flash TV. Ibyo ibitekerezo by'abasenateri ndetse na minisiteri y'imari n'igenamigambi ku bijyanye no kwizigamira kw'ejo hazaza, ariko kubyumva ko bagiye bitsa kuri bya bindi ngo hari imvugo ngo ubu ngo zisigaye zituma urubyiruko rutizigamira ahubwo ngo rukabara ibyo kurya by'uwo munsi bikarangira. Ibi bintu uri kubona bikomeje bityo nta ngaruka byagira ejo hazaza ari cyane? Ibi bintu bikomeje gutya twazagira ingaruka zikomeye cyane, ahubwo no kugira ngo tuzazikire sinzi ukuntu byazagenda, bikomeje gutya byazatugora cyane. Kuko niba cyane cyane urubyiruko ari twe mbaraga z'igihugu, ari twe maboko y'ejo y'igihugu, y'ejo hazaza, noneho tugatangira kwiberaho nk'abazapfa ejo, tugatangira kwiberaho muri izi mvugo za nta myaka ijana nta gikwe, tukabaho gutya byazagorana cyane. Urwanda rwacu rw'ejo rwazaba ruri mu bibazo. Ubundi uyu munsi ubibona ute wowe uri kuri tere, ubona ko ku izi mvugo hari abazigira ngiro zikaba ngiro, ndetse ubona hari ingaruka byaba biri kugenda bibagiraho? Kuko hano reka mbanze unashyiremo nako kantu ko umbwire ese koko kurubyiruko ruri kuvuga ko nyine rurya iby'uwo munsi ese koko nibyo, cyangwa hari n'ababyitwaza usanga bafite akazi ariko bagendera kuri izo mvugo ugasanga cyangwa biranavugwa gusa, ahubwo wasanga bivugwa gusa ariko nta n'ingaruka biri kugira hanze batabifata nk'ukuri? Oya, ingaruka zirahari cyane hano hanze. Hari abantu benshi bagwa muri iyo mitego y'izi mvugo, bakagwa mu mutego w'izi mvugo ugasanga bari ku biri kubageraho ingaruka cyane. Agafata wenda tuvuge afite akazi ariko ari mu kigare gituma sesagura ibye, gituma mbese abaho nta kintu na kimwe ateganya, akabaho avuga ngo nta gikwe nteganya, n'ubundi nta myaka ijana nteganya, ndaba mpfuye, ari nabyo bavuze ngo bambara ubukeye akabara ibya noneje atazi ko azaba hari. Ibi bintu rero birakenesha mwabantu, kandi buryo ubukene ni bubi. Gute bigereshya mu buryo ibi bintu birakenesha, kuko urumva harimo gusesagura. Ariko aravuga ngo sindasesagura ibyo ntagira. Hari igihe uvuga ngo urasesagura ibyo utagira, ariko burya ntabwo wabura na ducyo hehe. Ariko nanone ndi kukunganira, twibukiranye ubundi hari ikosa rihari. Uyu munsi turi guko ni itariki yo kwibuka gukunda igihugu, gukora byinshi mu rwego rwo kubaka igihugu. Ntabwo wakunda igihugu utabanje kwikunda. Iyo wikunze ukunda umuvandimwe, ukunda umuturanyi, ugakunda n'abaturage muri rusange biganisha ku gihugu. Nituvuga hariya ngo arizigamira iki se cyangwa se ara kuko ntabyo afite nibyo ari burye, turabanza twibukiranye abakire bose wakwita umukire. Nge nagize amahirwe yo kuganira nabo twakwita ko bafite amafaranga bakuze babasaza, akakubwira uburyo yavuye hano akaba yagira usizi n'amaguru ari gushaka amafaranga.
gato kugera ubwo ubu ngubu ari umukire. None ugasanga twebwe uyu munsi n'urubyiruko inziri hano hakurya niyo ari gushaka guhita kwatunga atazi ko bisaba fondation sesa guhera mu bushorishori akumva ari buhere bushorishori amanuka kandi wari guhera hasi uzamuka. Ibi byose rero harabataramenya ko bisaba kubiruhira kwiyuhakuya gakora utikoresha ukizigamira ukirengagiza ibishishikaje abandi wowe ukabitera umugongo. Ibi byose rero mu gihe tuvuga ngo nta myaka ijana urakora nk'uzapfejo utkubona uratumira bungure cyane. Reka turebe ibitekerezo bitandukanye hano kuri Twitter ndetse n'abahamagara bahamagare n'abohereza ubutumwa bugufi tugende tubicishamo amaso turebe turi kungurana ibitekerezo kugira ngo turebe se koko izi mvugo tuziha intebe cyangwa hari cyakorwa kugira ngo ntituzigendereho ahubwo tubashe gukora cyane. Uyu yitwa El Olane no mutarutwa ati bonjour presenter. Iyi mvugo iterwa no kwiheba guhangayikira cyangwa kugirira ubwoba ejo hazaza habamwe kuko urubyiruko rwinshi nta kazi barangiza kwiga imirimo ikabura gukomeza kwiga kuri bamwe bikanga kwihangira imirimo bikagorana bamwe bagahitamo kubaho nk'abazapfejo nta kundi. Ati muri icyo gihe nayo bakoreye barayarya bakayajyana mu iraha ry'ibigezweho guteganyiriza ejo cyangwa ejo bundi ntibibeho bakaguma mu bukene nta kundi. Ego icyo kintu uracyumvute uremeranya nawe? Turemeranya cyane. Hari abantu hari benshi mu rubyiruko avuga ngo nubundi nta kazi mfite nubundi akabaho mu bwihebe akabaho ameze nk'uwihebye ariko ibyo bintu ntabwo ariko byagakwiye kugenda. Uhagakwiye kubaho ufite icyizere niba dufite umurongo mwiza w'ubuyobozi uhagakwiye kubaho ufite icyizere uvuga ngo niba ndi umunyarwanda nkaba ntanywa ibiyobyabwenge ikindi nkaba ntari umunebwe igihe kizagera nanjye ngira icyo ngeraho. Izo ni inzozi za buri munyarwanda yagakwiye kugira. Nta ibi byo kwiheba icyo kintu komojeho ni cyiza cyane cyanafasha benshi ni ukuvuga akazi ntabwo usohoka mu ishuri ngo uhite ubona akazi. Akazi umuntu aragahanga hahandi wagiye gukora stage ukwiye kuhakura akazi cyangwa ukahakura adresi ukahamenyanira n'abantu. Noneho abenshi uyu munsi bavuga ngo nta kazi nta kazi ntabwo akazi ubyuka ngo ugasange mu biganza biraharanirwa uragakorera. Kuba warize ntibivuga ko ufite akazi ntibivuga ko wateye imbere warize nibyo ikigiye gukurikira ni ugusohoka kugira ngo umenye aho uri bukomange. Aho ngaho uri bukomange nanone bisaba iki bisaba imyitwarire iyo discipline. Nubwo waba uri umuhanga wa minuje nta discipline zero. Nubwo waba uri umuhanga wa minuje utifitemo gukora nta bushake ufite zero. Ni benshi usanga bagenda bakabona akazi ibunaka ariko ntahamara iminsi biturutse kuri discipline gusiba kutagira ubushake bw'akazi. Yego hari undi witwa Byandagaye ati ibyo bintu byo ntacyo bitwaye turi mu kigare ngo ni kuri Twitter nkiri ati turi mu kigare ariko tuzagisimbuka niyo myaka turimo igihe kizagera tubireke tujye mu dufitiye akamaro nta gikweyo izadukoraho. Umusaza mukuru we yavuze ati birakwiye ko guverinoma igira ikikora kugira ngo urubyiruko rureke kwiheba bakabafasha mu kwibeshaho kuko bisa nkaho rwatereranwe. Urubyiruko rurizigamira se gute rutagira akazi cyane. Umusaza mukuru munsuhurize n'inshuti yanjye cyane umukambwe ndamusuhuje cyane. Leta ariko leta nta kidakora iragerageza natwe dukwiye kuyorohereza nk'urubyiruko nitwe maboko y'igihugu cyacu y'ejo hazaza. Ari n'iki kintu tujye tunakivugaho hari ukwirirwa abantu bavuga ngo leta yagakoze jize uza kwiga hano leta niyo yakuzanye kwiga uza gukora uza gusaba akazi hano ni leta yakuzanye ariko yashyizeho uburyo icya mbere niba wize ukarangiza kuki utegereza ko baguhamagara ngo ngwino usaba akazi karaharanirwa. None ugasanga kandi ibi byose ni process. Hari n'umuntu uzi ko akazi azagatangira gutekereza iby'akazi ari uko yarangije ishuri zero, form zero. Njye nifatiyeho urugero natangiye gushakisha imibereho niga primaire.
kaminuza niga se primeri na ntabwo ushaka kuzana bya bintu natangiranye nawe ndi kubwira uretse wese nawe ndi kubwira kunyura mu nzira zanje ariko nge ngo experience yanje mu mutwe wanje nabanje ndavuga nti akazi ntabwo nzakabona kuko mfite lisansi no primeri narakoraga secondaire nigaga nanakora kaminuza aho ngaho urabutangiye kwinjira mu buzima bwanje bwihari kaminuza abo tuzi iyi flash natangiye gukora ibintu bya masterage ndi kwiga muri kaminuza guhera mu wa kabiri narangije nkomeza akazi iyo nkiba naritwaye nabi hano batambona mu bushake ntabwo mba mfite kontaro ya burundu ibi byose rero nibyo bya bindi aho usanga none usanga nk'umwana yahawe stage mu kigo runaka ahubwo agezeho ibintu arabidurumbanyije bakwirukanye na stage itararangira ni hehe uzabona akazi uyati ariko njyewe yitwa pro twitter ati ariko njyewe sinemera ko imvugo zahindura icyerekezo umuntu arimo n'ubundi zimugizeho effect uwo muntu nta ntumbera bafite kuko ntekereza ko tuzikoresha just for fun ndamuhereza urugero uribuka ko mu buto hari byinshi byagiye bibaho kuko wumvise bivugwa ngo ugiye ngo mu gishanga ugafata inyagaruzi twa dusimba ngo ugashyira he ngo ku mabere ngo amabere arakura hari benshi bagiye basiga ivu ry'urumogi ku matama kugira ngo bamere ubwanwa byari byo ni ukuvuga rero hari byinshi imvugo ziza abantu bakazijyamo batazi ukuri bakagendera mu kigare hakaba n'abo zica burundu none se ahubwo benshi njye mbona hari igihe wenda ushobora kuvuga mpereye kuri iki kintu umuntu avuze ngo abenshi bazikoresha mu rwego rwo kwishimisha hari igihe buriya mu kwishimisha hari noneho n'ubifata bya nyabyo ujya ubona se hari umuntu ujya agashaka ko urukundo rwo muri filime ashaka kuruhindura urwa nyabyo ibintu se ntabwo byaba birimo gushukana birimo cyane ikintu cyitwa ikigare ukagendera mu kigare wowe Gisele niba nkubonye natekereza ko nanjye ngomba kumera nkawe kandi ntabwo bishoboka hari umuntu ejo bundi watanze agatekerezo kuri Twitter ndagakunda cyane hari abantu benshi tugendera mu bigare ugasanga wowe Gisele cyangwa Bronze wowe ibintu turimo kugendera mu kigare kimwe wowe uhanze amaso ababyeyi bawe ababyeyi baruguteganya ngo umusaza azankorera iki noneho njye ndi kukwishinga kandi njye umubyeyi wanjye ari gihanze amaso ako gatekerezo naragakunze cyane ukajya mu kigare cy'abantu mudahuje mutari kuri revimu ibyo tubihuze no kuba buri muntu wese abaza ibintu nkenerwa kuri we ibintu by'ibanze noneho niba nambaye uru rukweto mbona rudahuye n'ibyo nifuza ubushobozi mfite ndi kuba mu buzima bwawe sindi kuba mu buzima bwanjye none urasanga benshi mu rubyiruko kuri uyu munsi babayeho mu buryo bwo kutimenya kutikunda aho ugasanga umuntu buri gihe ari kuba mu buzima bwa runaka uyu munsi yabaye mu bw'uyu ari naho umuntu aza kuzanzamuka akisanga burya bimwe narimo uyu twagendanaga dore urwego ariho uyu dore urwego ariho njye ndi hehe wowe warasubiye hasi noneho njyewe buriya mbona imbuga nkoranyambaga njyewe nzifata nkaho ari ishuri ujyaho kuko ufite bando uri kumva no ku ishuri ujyayo uhahurira n'umuntu kuko wabonye minerval noneho ni hahandi mugenda mwambaye iniforume zimwe noneho hariya niba nko ku mbuga nkoranyambaga niba mukoresheje ikintu cyitwa imvugo zimwe mu rwego rwo kwishimisha hakagira umwe kuko buri muntu wese arabivuga ari hehe iwawe yaba ari mu mwobo yaba ari he ahantu ho hari ubivuga ari muri etaje hari undi ubivuga ari mu mwobo gutyo nyine ubwo nkoresheje sinzi niba imvugo umwobo ari mwiza ariko ni imvugo yumvikana ko ari ahantu nyine hatameze neza ugashaka kwifuza no kuhaguma cyane urumva kuko ku mbuga nkoranyambaga dufite nk'ishusho tuba dushaka kugaragaza itandukanye n'uko dusanzwe turi noneho nujya kugendera muri ibyo ngibyo rero ngo izo mvugo wenda zikoreshwa nk'umwe akavuga ati wenda nka ari akazikoresha yishimisha Bronze akaza akazifata ntizanyaze kuko ati ntagikwe nta myaka ijana yego nanjye sinshobora none se kuri kiriya kintu wari uvuze
yo muri bibiliya ngo ngo ni muri mwene siraki harya ngo hari ngo nta myaka ijana bikaza bishimanye no bigahura na bya bindi na cyagihumbi cyawo bonye ko gashaka nyine kugisezera urumva nyine ugendeye mu kigali none iyo ukiriye bunguri iyo nta myaka ijana nibyo utkubonye uratumiza uratumize ejo nukenera ubwisungane mu kwivuza amafaranga yo gutangura kurahe wayamiza ijoro rimwe none ho hari ikindi kintu tutaramenya abakurikirana social media hari umuntu ushobora guhozaho amafoto y'ibyiza gusa uyu munsi nari ifiriti ejo nari inkoko ejo nariye intuza ariko nyirabyo ashobora kubwo buzima arimo ari gushuka abantu wazukuri azu buzima arimo ariko ntabwo abusangiza abantu ahubwo nubundi niko bimeze hari kuri social media nta muntu uposting ifoto yo ifoto mbi yego yukuri niyo mpamvu hariya kuri Twitter niyo mpamvu ibintu by'amafoto tutanabikunda cyane bitanakoraho cyane umuntu aposting ifoto ye nziza ari ahantu heza ari kurya neza wowe wabibona ukagira ngo nibwo buzima bwo ntabwo ajya ntabwo buzima bugenda ntajya afata isuka ngo ajye guhinga ntabwo ajya gukora ubuyede oya uyu yageze ari mu gashori shori none ugasanga benshi mu rubyiruko ashatse kubaho muri bwa buzima aho kugira ngo akore abone amafaranga kugiriya nkoko ahubwo ari gusinda umunezero w'abandi kuri WhatsApp ubohereje ibitekerezo binyuranye ngo ati nitwa Emmanuel Masengesho Mereri Karongi Murundi gakomeye ati naho izo mvugo rwose zaratwangije pe ngo akigari wishyeya ariko se iyo mvugo wayikoresha uri guca inyuma uwo mukundana cyangwa mubana bikazagera he ati nta myaka ijana wamenya uzarangiza ingahe uwo nta kizere umuntu aba yifitiye ubwo aho ngushobora kwiyahura please ibi bintu byidushuka ngo tugendere mu kigare kuko igikwe kirashoboka kandi tuzanarama nta mpamvu yo kwiheba uyu nawe ari muri Zambia Baptiste twagusuje ati mwaramutse neza Bronze na Giselle ati suhuje n'uwo mutumirwa aterega buri urubyiruko ni ba bantu bageze mu gihe cyo kugendera mu kigare ati niyo mpamvu ikije cyose bakisangamo bikaba akarusho iyo ari cyoroshya ubuzima ntibita kukuba ari cyiza cyase kibi ati rero bagomba kuganirizwa bihagije kuko usanga bo badashaka kuvunika ngo bahigire hirya no hino ati na duke abonye ahita atwiraramo twose tukarangira ati nta kuzima gama kuko nta myaka ijana uyu nawe ati mwaramutse ku bintu by'imvu ati ku bintu by'imyumvire iyo ati ku bintu by'imyumvire ivu ry'urumogi rirakora pe ahubwo nawe uzagerageze ngo buzaza yabonye ko ntabwo mfite ndabukene ari kundangira uyu nawe ati mwaramutse neza nitwa Elia ati hanyuma izo mvugo ziri kwaduka numva zidakwiye gutuma umuntu atakaza ubwenge ati kereka abana baba bakiri bato nibo bumva bajya bigishwa kurushaho atari kwa bakuze bo si ngombwa ati naho ubundi nkanje ngo zadutse ndeba ntibyankereza ati njye ntabwo byigeze bintwara umwanya ni nabyo byiza ariko hari ababyakira bakamenya uburyo babibamo ni ariko abo ni bake kuko abenshi rega uzasanga baba bashaka kugira ngo bavive bwa buzima n'ubundi buri ku mbuga nkoranyambaga kandi ubwinshi ni ibinyoma ego ntabwo inzira ntabwo ubuzima turimo yaba hano yaba no mu bihugu byateye imbere ntabwo ubuzima bunyura umurongo umwe ntabwo wavuga ngo uyu ngo yateye imbere uyu afite amafaranga nawe ufite ahantu yayakuye kandi inzira yo kubonamo amafaranga ni inzira igoranye ni inzira ni ukuvuga ngo amafaranga kuyabona kubona ubuzima bwiza ni ibintu biba bigoranye birumvikana rero ntago iyo ubasha kubyakira ukabaho ukiyakira ukumva ko ugomba gukora ibyawe utagendeye mu kigare cy'imbuga nkoranyambaga ibyo ni ibintu byiza cyane niko n'urubyiruko twagakwiye kubigenza
ibi bintu bya nta myaka ijana nibishobora gutuma cyangwa se izi mvugo zose reka tureke gufata nk'imvugo imwe izi mvugo zose zigenda zaduka abantu bari kugenda bashyira mu majwi bagaragaza ko zishobora gutuma urubyiruko nyine rwisanga mu bintu birusubiza inyuma ntabwo bishobora gutuma hari bamwe usanga bishoye nko mu biyobyabwenge cyane kwiyahura cyane no kwiyahura bizamo sese no kuvuga ngo iyo wishoye mu bintu nk'ibyo ugera aho ugatakaza icyizere cy'ubuzima ukagera aho ukumva ubuzima nta kintu bukimaze ukaba byakuviramo kwiheba no kwiyaho umuntu akabaho mu bwihebe hari abantu benshi cyane cyane nka abashiki bacu bibabaho cyane akumva ko agomba kubaho ubuzima bw'umuhanzi runaka agomba kubaho ubuzima bw'umukinnyi wa filime bw'umunyamakuru nkawe kandi ntabwo bishoboka ntabwo ibintu byakunda a telefone ni yoni 0785 3289 wowe urabyumva ute ese koko zimwe mu mvugo zigenda zaduka zakwangiza ejo hazaza h'urubyiruko wowe ubibona ute uyu munsi ubibona ute cyangwa ziraho gusa halo mwaramutse Mwaramutse tugwaye ikaze murakoze cyane ntabyo ego kimwe cya mbere buriya ibyo mwaganiriyeho ego yenda gira mbanze nibarije Joseph karame ikintu cya mbere buriya mwavuze byo kubyuka umuntu agapositinga ikintu cyiza uzambabarire urebe abakobwa cyangwa bakuru bacu kuvuga ngo Joseph ntutega moto yego ndayitega cyane wari wifotora selfie uri kuri moto yego abikora na kasike yanjye noneho nibyo utari uzi mfite kasike ndifotora rwose ngayiposta niba nabikora ni gake okay posting cyane rwose ni gake abafite nimero zanjye za kuri WhatsApp barabibona kristo ni gake cyane abikora domjo uwo mutumirwa niwe nshaka kubaza yego ndakumva cyane uwo mutumirwa aba mu nzu mu gipangu cy'ahantu yenda runaka muri sosiyete yari yifotora ifoto ahagaze ku muryango we ngo ayipostinge oya ahubwo amafoto ye yagiye hanze uyu munsi sezo rimwe nishize njyewe buri gihe duhora tuvugana n'uyu sanitayize ndende umutagisi menge natwaye umukobwa umwe mujyana ahantu ku gipangu ariko ntabwo yari azi ko tugeze atangira ngo nimpagarare arifotora ku gipangu uwo twari tugiye kureba aramuhamagara amubaza se uri hehe ati ubu nibwo njye haguruka mu rugo ati ifotora ifoto tuyinyerereze turebe icyo gipangu akiyifotora umukobwa ahita amubwira ati se ubwo twari duhagaze se ko ndeba igipangu cyawe uri ku gipangu cyacu ubwo oya ati oya ati njye hano ni igipangu cyo mu rugo ati ndabona uhagaze ku gipangu cy'iwacu asohotse yahise asohoka yego asanga duhagaze ku muryango sibyo ntabwo ari filime oya ntabwo ari filime njye niko kazi nkuramura bugiye mbahamagara sesa yego rero oya ntabwo ari filime story yarangiye rero ikintu cya mbere ku rubyiruko ntidukore niturebe imbere niturebe imbere tureke kurebera kuri Jizera w'umunyamakuru yambaye ikanzu imeze uku kuko hari umuntu ushobora kubona umuntu amugiriye amahirwe amuhaye akazi nimba ahemba ibihumbi sinkani akareba Jizera kubera ari umunyamakuru ikambye n'ukuntu mukunda iriya kanzu ngiye kuyigura andi yakanzu igura ngaho igura senkani yose agahita yishyura ikanzu nkareba urukweto umutipe yambaye nanjye nkagenda nkagura rwa rukweto rudahwanye n'iki n'ubushobozi bwanjye ndikubaho ndikuba mu wundi muntu ntabwo ari njyewe none urubyiruko rukomeze rugendere kuri izi mvugo cyangwa rukora iki kugira ngo rubashe ni ukuvuga imvugo iriho ikiriho kiravugwa sibyo niba bivuga ariko ngo umuntu amenye arebe ikizima yirebera kuri Jizera yirebera ku muhanzi runaka kuko
nabari abahanzi se none se umuhanzi numubona yakoze yakoze clip ari mu modoka nziza niko ayifite se reka reka oya ntabwo ariko ayifite se hari benshi se batega taxi vatiri cyangwa moto cyane baragenda n'amaguru ariko twige kubaho twebwe bo turibo yego nicyo gitekerezo cyane yakoze cyane ati twige kuba abo turibo nibyo nibyo byiza cyane hari ubundi butumwa cyangwa twakire telefone niba zihari turi no kugana ku musozo mugende mutubwira se imvugo zaduka ntabwo zishobora kwangiza ejo hazaza h'urubyiruko allo muraho neza nitwa Erike yego Erike ndi mega sawa yego Izo mpungo sinemeye nazo neza neza ako ari ukuntu mpamvu kubyosa nabi dore igituma tuvuga yuko nta gikwe yego ni ukugira ngo abantu bagabanye pressure kwihutisha abantu ngo gikomere itanu ngo kutarongora ngo bimeze bite ugasanga bagiye muri izo ngo yari binyuze na biteguye ugasanga nkaho ari kwicana abari gucana inyuma no imyaka ijana nayo rero abantu bavuga ngo y'imyaka mirongo itandatu nzakwereka imana yego bigatuma rero wirara rero nta myaka ijana nayo ishobora gutuma ubaye ikamuhe neza n'ejo n'ejo bundi ntapfa yenda nkajya ndabaho uyu ni umuntu ushobora kuba bitewe n'uko nyine tuvuga turi mbese wowe izi mvugo tuzimakaze wowe urumva ntacyo zangiza oya ahubwo no kuba zivuga ntibasobanure icyo ashatse kuvuga nyine wowe tukakiramo uko bigenda ni gute twabana nazo nk'urubyiruko ubwo ni twabana nazo nk'urubyiruko ni uko ya n'ubu nyine ni ukuzima agaciro ariko nabwo ibyo banyweye ngo ngo by'urubyiruko kubera yuko bagomba kureba n'ibituma tubiza yego bagashaka kuburyo kinyine bakomeza guhangana n'izo mvugo ariko nabwo bakakwihutisha abantu ngo kuki mutarongora ngo kuki wagira ngo hari imyaka yizwi yo kurongora yego ibyo numva ni cyiza ari uko ntituzima akazi cyane ariko nabwo tugabanye pressure ku bantu yego yo kuvuga ngo kuki ngo kuki mudashaka ngo ibyo ni ukubyumva abantu bari izo pressure bakwiye kuzidukura urakoze cyane urakoze cyane reka nsome ubutumwa bugufi ati emi doni ati sasa rero izi mvugo nazo twadukanye zizadukoraho kuba benshi tudafite akazi ni ikibazo gikomeye ariko izi mvugo za nta myaka ijana tuzireke pe kandi ikindi hari bamwe muri twe bashaka kubaho cyangwa gutunga ibintu ashobora kuzageraho mu myaka icumi ngo agashaka kubitunga nona kandi ntibishobokera twese hari undi pro twitter nawe yagarutse ati nyine social media tuba tugomba kuyungurura si ngombwa ngo ibyo wasomye uhita ujya kubikora mu buzima busanzwe uhitamo ikibi n'icyiza ugafata icyo ubona cyakugirira akamaro Emilot always ati ari yahatwitse ati nimwirinde ibigare mumenye umurongo w'ubuzima bwanyu ibuka ko wowe ushobora kuba ufite abaguhanze amaso ati dosinda bemera iyi gahunda ni nziza ikona ko bagiye bashima ibyo ugiye ubabwira tugana ku musozo tubwire wenda nk'ubutumwa wagenera urubyiruko muri rusange ndetse nabonye hari abagiye bakubwira ngo basoze nubwo utabavamo ariko uwo mwanya nawe turaguhaye uwo mwanya umuwomensi hose ariko banzuhere ku butumwa ni ukuvuga ngo ubutumwa nagenera urubyiruko rugenzi rwanjye ndetse n'abakoresha twitter cyane cyangwa abakoresha imbuga nkoranyambaga cyane reka twirinde ibintu by'ikigare panga ubuzima bwawe ku murongo uko wumva ushaka ko buzagenda kandi wikumva ko ibintu umuntu yagezeho mu myaka icumi cyangwa cumi n'itanu nk'uko uyu muvandimwe yabivugaga wowe ushaka guhita ubigeraho nonaha ntabwo bishoboka ibintu bigenda gake ubwo urubyiruko rugenzi rwanjye reka twemeranye ko ibintu tugomba kubikora buhoro buhoro bizageraho bigende neza nsuhuza hari abantu benshi bambwiye ngo mbasuhuze ntabwo nabavamo ariko ni benshi urumva
abantu bankurikira ibihumbi birenga 14 birenga ni benshi nabo nabasuhuza ngo mbarangize gusa harimo bakeya nasuhuza cyane harabo nazaniye ubutumwa bambwiye ngo ngusuhuze wowe harimo igisawi Rwanda harimo impuguke Shadadi Shadadi bambwiye rwose ngo ngusuhuze hari n'undi nabonye bombe ya Kayonza bombe ya Kayonza bose ndabasuhuje cyane bombe ya Kayonza rwose ubutumwa bwawe nabugejejeye igisawi Rwanda Shadadi bombe ya Kayonza mwese ndabasuhuje cyane kandi mukomeze kugira ibihe byiza hari abandi tuzose ndasuhuza abatuyipu bankurikira cyane murabizi muri benshi ntago mwese nabarangiza igihe ni gitoya ariko kansuhuze hari umumama udukurikiye cyane yambwiye ati nsuhuze yitwa mama Geoffrey ari kumwe na nabana be Geoffrey na Happy na Mutoni ndabasuhuje cyane Eugene uwo bita akunda kwitwa Matich kuri akoresha Twitter nawe Pierrite Joseline Sharp bose ndabasuhuza mwumve ko ndabakunda cyane reka tugushimire cyane ku mwanya waduhaye wanubahirije n'igihe nibagiye gusuhuza umuntu w'ingenzi hari umunyamakuru w'imikino dufite twemera cyane uri mu bakomeye cyane muri iki gihugu Peter Uwiringiye Imana rwose ndamusuhuje cyane oya Safa ego nta kibazo biremeye ari inyuma hariya muri ryo dirishya muri kubona ari inyuma ari kubagezaho urubuga rw'imikino muri programu mufana nyine reka mwese tubashimire cyane abantu bose tumaze gutumira bakoresha Twitter reka mbashimire cyane kubera ko ikintu kijyanye no kubahiriza igihe ni ibyanyu nizere ko n'abandi bose tuzagenda dutumira bazubahiriza igihe kuko ubu ngubu amanota muri afite n'ijana ku ijana reka mbashimire cyane nawe nkushimire umwanya waduhaye mwese tubashimire cyane mwese twabanye kuva ku wa mbere kugeza kuri uyu wa gatanu yaba njyewe dosi yaba Blonze yaba Claire Mbabazi yaba duwa dufashije kuri kamera ndetse na mwuzukuru Jackson Mwamba Janvier Claude Pajo mwese tubashimire cyane iyo ni team ibiri inyuma ya Good Morning Rwanda Imana ikomeze kubaho umugisha